reka twigarukire ku kibazo cy'abanyarwanda no kuba ku mwanya wa 26 ku isi mu bihugu bifite abaturage bakennye. Iki kinyamakuru cyitwa Global Finance cyavuze yuko umunyarwanda umwe ku mwaka yinjiza amadolari ya Amerika angana n'ibihumbi 300 ibihumbi bitatu na 367. Ubwo ndo umugande na mafaranga angana na miliyoni enye n'ibihumbi na 444 bisagaho dukeya ku mwaka. Ibihumbi bingahe? Bitatu na 367 y'amadolari ya Amerika. Ukubye n'igihumbi na 320 idolari rigezeho uyu munsi ni miliyoni enye n'ibihumbi 444 ku mwaka. Bivuze ko nibura ukoze average buri munyarwanda yinjiza amafaranga ibihumbi 370 ku kwezi. 370 turebye ngo consommation umuturage agira ku munsi yaba ari 370 byarenze igihumbi na 100 oya ibihumbi 10 birarenga. Ariko ubundi iyi raporo ntagihura na reality byari 12 ubwo umuntu umwe yaba yinjiza 12 na 345 njye ntabwo nshaka kuyabara nk'amafaranga ahemba nayo yinjiza ni ukuvuga ngo nayo yinjiza ayo yinjiza ni ukuvuga ngo depenses bazavuye oya nyina nayo yinjiza ukonsoma mu mafaranga winjije yego okay. Ibyo ni byo nanjye nari gutekereza. Ni amafaranga winjije narimbajije kugira ngo numve nayo konsoma bivuze ngo tubaze ko nta amafaranga abikwa cyangwa se aba ashyirwa mu ngoboka cyangwa kwizigama yego tukabara yuko ayo yinjiye yose umuturage yarya. Umuturage wo mu Rwanda yababarirwa ko arya idolari rimwe ku munsi oya ibihumbi 12 biko ruze ibihumbi 12 ntago ari idolari rimwe ni iki ariko se ni amadolari 10 hafi 10 hafi 10 yego urumva bonanye nari ntangiye kubara kwa kundi ya mibare yawe final nari ntangiye kubara nka Eric yego urumva kandi tubyumvikaneho neza yuko mu mwaka n'ibiri ishize umunyarwanda yabarwaga nk'umuntu ushobora gutungwa n'amadolari ntago agera ku idolari rimwe umunyarwanda umwe. Noneho tubare yuko ari gusagura amadolari 9 biseseka abantu mudukurikiye muduhe ibitekerezo ariko isi irakize aya mafaranga ibihumbi nibura 370 ku kwezi ababyinjiza muri bangahe kuko ushobora gusanga ubundi ikibazo bibera mu kuntu bakora ino mibare ugasanga bafashe excuse ugasanga bafashe abakire 10 nka trésor ijwi rigiye none kujya kumbeshya kujya kumbeshya ntabana yakwemerera kumbeshya ugasanga bafashe abakire nk'icumi nka trésor bafite amafaranga menshi ugasanga bakoze average na wa muturage uca inshuro y'iki ku mafaranga yanjye bagakuraho makeya bakayaha runaka bagafata amafaranga harya buriya abantu babayirwe dufite muri no minsi ni bandera muri Kigali oya hari uwitwa Gatera nuwe ni umuherwe ugafata nta cyo ubwo reka rewe dufata urugero dufate n'abandi bantu bitiriwe amazina barwahama nka barwahama barubangura gori ari rete ubwo ariko bafite umuryango n'amakuza nubwo yapfuye na wiyefuye kadufate nka Basina Gerard ugasanga bafashe umufungo wa Sina Gerard uko niko bakora average yego bagateranyaho uwasamu bakagabanya kabiri bakababonye average yabo bantu y'amafaranga wowe na Sina Gerard mufite cyamwinjiza bafata yawe
n'abantu bace cyane yego informo n'abantu bashobora kuba ari nabakire kurusha bafite fomo ariko nyine bakora utuzito yego urumva nabo si benshi ntago nibuka ibari rusha mbi bari ntaza kubesha none umubare munini w'abasigaye benshi n'abantu banyakabyizi babarwa nk'ara abashomeri nyine naho babonye akazi bari bakajya kabyizi ntago waba barakabanya akazi nk'abantu bafite akazi muri 2024 urumva 45 n'ibice bitatu by'abanyarwanda baba munsi y'umurongo aba bari muri aba bantu barimo baravuga yuko binjiza 3,367 y'amadolari ubwije ukuri nkurikije uko u Rwanda rumeze u Rwanda rwo rurimo rurateri ntabwo u Rwanda rukennye igihugu kuko igihugu mu Rwanda cyo ntigikennye ariko wenda baze kudushyiriraho amafoto nabahaye uyu urebye ukuntu umujyi wa Kigali usa ukareba ibikorwa remezo barimo barubaka birimo amastade birimo za arena zubatswe mu myaka 5 birimo amagorofa azamuka buri munsi amwe ya Radiant ejo bundi batahaga amwe ya Norsken ejo bundi nayo batangiye gukoreramo n'ibindi byinshi ukareba imidugudu y'icyitegererezo yubatswe ahantu hatandukanye yose yubakwa na leta n'indi irimo irubakwa mu cyahafi uraheruka Trezo ntabwo baheruka hari agafoto kaho mu cyahafi reba ukuntu hasigaye hameze nubwo hataruzo ariko ibyara amanege kubu ngubu byabaye amagorofa nabonye hari abavuga yuko bashobora no kuzahataha nko ku munsi wo kwibohora le 4 juillet urumva iyo urebye ibi bintu igihugu mu by'ukuri ntigikennye ariko abantu bagituyemo manje ari amagorofa bubaka abafite ubushobozi bwo kugiramo ibiro barabarika kandi aho ngaho bagira ibiro ubwo n'abafite akazi nabo bakeya mu gihugu cyose n'abafite akazi ashobora kubyafodinga biriya bintu ni bakeya sinzi niba hari nk'umuntu muri mwebwe ushobora kuba aheruka nko gushaka gukodesha inzu cyangwa kuyikodesha ngo arebaho ibiciro by'ubukode bigeze i Kigali urumva iby'ibiribwa byo wenda twarabivuze twarasaranye mu by'ukuri igihugu cyo ntigikennye ariko twebwe tugituye abagituye ushobora gusanga muri biriya 3,300 bavuze umunyarwanda yinjiza ku mwaka harimo abantu nka 5% binjiza ibyo 3,000 abandi 95% basigaye ugasanga ari we yinjiza ariya 367 ntabwo ndi kubona neza ku mwaka ntabwo ndi kubona neza umwenda u Rwanda rufite igihugu ari uriyongera ariko buri munsi humura ko buri munsi baba batwemereye inguzanyo oya nyine nibyo ndi kukubwira iyo uri kuvuga ngo igihugu kirakize nk'igihugu jya wibuka ko muri ibikorwa remezo ibyinshi uzabibona nyine ko tuba dufite madeni amadeni inguzanyo yo kubaka umuhanda yemwe n'inama z'abaminisitiri iyo ziterana ahenshi uzarebe mu mitwe ya mbere bemeje amasezerano y'inguzanyo banki mondiyali cyangwa se IMF ariko abantu bakize bose ngo baba bafite inguzanyo buriya noneho u Rwanda ntabwo ndi bubibabwira aka kanya ko ntabwo ndawubona neza umwenda
ariko ni munini cyane ku buryo abahanga bemeza yuko u Rwanda uko ruhagaze ubukungu bwarwo ushobora gusanga hejuru ya 70% ari amadeni ari deni nacyo wenda riradusunika nacyo tuvuga ariko iryo deni tujye tubibara tubigenzura neza please dufata andi madeni iyo percentages igomba kwiyongera no kuvuga ngo turebye nabi igihugu bazakigurisha kwako ndimo cyamunara imitungo watanze mu cyamunara igihugu nta kigurisha nabo kigurisha hariho amategeko nyine amategeko mpuzamahanga igihugu nta gushaka kukigura ntabwo bishoboka ariko abaturage bakirimo bo bashobora kumera nk'abacakara gukora bishyura ya madeni ariko nta nubwo ari n'abacakara kuko nyine ibyo ayo madeni aba yarakoze baba birimo nyine ese shase ibyo turimo ugira ngo iyo urebye umusoro abantu bishyuzwa mu Rwanda ukuntu ngana ugira ngo si ibyo ngibyo byose nyine si tuba turimo turakora kugira twishyure ayo madeni mu imwe twavugaga ejo bundi ubonye abantu batunganya umusaruro ukomoka ku bitoki bareklama ngo umusoro bagezeho bageze ku musoro wa 51% y'ibyo binjije ubwo ugira ngo abo ngabo baba bari mu biki abamotari bose bahora barira arangiza ngo umunyarwanda yinjize 300,000 by'amadolari ku mwaka ubwo benshi ubwo ntabwo twari turi abanyarwanda oya turi abanyarwanda ariko ahubwo ikintu gisa naho kigarura ntuza icyizere nuko mu Rwanda ubu imibare ndi kureba hano ivuga ko u Rwanda mwaka wa 2021 warangiye rufite umwenda wa miliyari z'amadolari 4,460,000,000 ubwo ni triliyoni ni triliyoni enye triliyoni enye muri 2020 na muri 2022 na kabiri byari byageze kuri 5,593,000 Rwanda turi nko kuri 7 ubu oya ubu turi ku 10 ubu turi mu 10 twageze mu 10 twageze mu 10 mubare mperuka ntabwo ndi kuyibona hano ariko ndayibukayo urumva ariko ikintu kimpa icyizere nuko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zo ukukira nako ufite umwenda mwinshi Leta Zunze za Amerika nizo zifite umwenda munini wenda icyo zaturusha ngo natwe turi mu nzira yo gukira rero natwe ubwo biriko biraza ni ukuvuga ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika zifite umwenda ungana n'ijanisha ry'ijana na 28% bya GDP yayo ni ukuvuga ngo umusaruro mbumbe wa Leta Zunze za Amerika zifite umwenda uruta umusaruro mbumbe kuri social media platforms zacu babajije abantu kuri ibi bintu icyo babitekerezaho umwe aravuga ati nibyo nyine ubuse mfite angahe minority y'abantu bashoboye kwa affording ibyo bintu bagenda bakifotoza baseka paisiblement ukabibona koko bibavuyemo ko ari ibintu bapanze ni minority idashobora kugera ku 10% by'abanyakigali apana abanyarwanda bose ni 10% by'abanyakigali yego urumva ntago bagera nabo ntago bagera nge ndi gufata kuri extremite z'ibigereranyo 10% ahubwo harimo nabo baba biteye icyuma bakavuga ati reka mfite ngayo ni yare nta wamenya niba izo mwana arya rero abo bantu nibajyayo bakatanga isura y'uko u Rwanda rumeze neza ruri flex tumeze neza pe so nge nibaza kuri iyo sura dukomeza kubaka mu mahanga urumva mu by'ukuri imara iki wa munyarwanda uri gustavinga kandi aricyo twe turi gucuruza igihugu nicyo gicuruza mbona kirimo kiradusiga iyo gicuruje se bakaza bigera kuri wa wundi wa stavinze cyangwa mugeraho se we yacuruje ntabwo yacuruje nyine ntabwo bimugeraho nyine ntabwo bimugeraho abacuruje bari bari muri ayo madil biguma muri ya minority niyo mpamvu nakubwiye abo bacuruje wenda haravamo ibikorwa remezo koko nicaye ku bantu bafite mentalite ntazi ukuntu ziba zimeze urumva bumva ko tugomba kuzajya tuvuga ibyiza gusa
ibyiza iyo bihari turabivuga ibyiza birahari kandi turabivuga ndetse neza ibyiza birahari cyo gukiri gutera ibyo tuvuga yuko nituvuga yuko ubukungu bukomeza nanubwo ari no mu Rwanda gusa mu nyumve neza system ihari yo kwisi yose nigeze gukora ntuza documentaire anga mbere kukuntu ubukungu bw'isi yose hejuru ya 60% by'ubukungu bw'isi yose bufitwe na rimwe ku ijana tekereza icyo kintu ariko 60% of the world the overall world wealth is possessed by only 1% ya mafaranga turayinjiza nibyo niba ari urumva only 1% y'abatuye isi so nibyo turi kubona hano Kigali ubwo natwe tushaka gusanga urumva 60 ubukungu bwose bw'abanyakigali natwe tushaka gusanga 60% ya biriya 300,000 yinjizwa n'umuntu umwe ku ijana yego niko binameze rwose abandi 90 dusigaye ibyo byo rwose ari 90 dusigaye n'icyenda ni imibare gabana ibyo byo ni imibare bacora no kujya kureba kuri ntuza kuri ntuza nka IMF cyangwa se UN nkabibona nkabikwereka rwose ubutunzi bw'isi bwihariwe 60% abantu bihariwe na rimwe kwija abantu barakaye ngo batubeshyeye ngo nishyari bafite uyu Rwanda ngo nishyari ngo ni batubeshye huwe huko tuje tukamenya ko hari intambwe twateye ariko hari izindi nyinshi tukwiye oya tugomba kwemera hari intambwe twateye kandi zari zigoye gutera ariko nimukomeza kuzana ibyo izo mentality z'abantu nakwita ko bashaka kwirengagiza ibintu bituri imbere mugomba kwibuka ko hari izindi ntambwe nyinshi on a personal level nyinshi kuri niveau national igihugu cyateye imbere ariko on a personal level individual level ubuzima buragenda bugora ubuse tugiye kureba mu myaka itanu muri myaka itanu abantu bananiwe gutura I Kigali bakijyana bakivana nta muntu babwiye ngo imuka bikanga bikanga kabisa akavuga ati biranze ndagiye ushobora no gusanga koko Trezo ushobora no gusanga birashoboka nubwo nari sure amafaranga umunyarwanda umwe yinjizaga yaraniyongereye cyane ariko speed ibindi byiyongeraho ntago imwemerera gukipinga up nyine niba amafaranga yo turayakorera eh kuko nkuko umufundi yajyaga gukorera ibihumbi ijatanu eh uwo mufundi ageze ku 10,000 ngenza abafundi bakorera igihugu uwo mufundi ageze ku 10,000 Kigali yego urumva niba umufundi ageze ku 10,000 Kigali nawe ibyo nkuko atahembwaga muri 2003 muri 2003 yashobora guhembwa igihumbi yego cyangwa icyatanu yego ubu arahembwa 10,000 ariko I can bet ko ibintu ibyo 10,000 bya bimugurira aka kanya ntabwo icyatanu icyo cyo gihe cyashoboraga kubirenza icyo gihe byashoboraga kurenga 2003 mana urimo urajya kera cyane mu myaka 20 yose ishize nize mubwira igihe ari inzu ubwenge Aya ndavuga uri kujya kera cyane wanagaruka vuba za 2010 reka kujya kera za 2003 iyo yose umuntu yabaga afite igihumbi akarya sengs agasaving izindi sengs ameze neza musa abantu barakaye ngo batubeshyeye abantu rwose tubyumvikaneho turi mu gihe ndabizi ko gikomeye u Rwanda rwibasiriwe n'abantu babandi bitwa ngo ba classified harya bitwa ngo Rwanda classified ba banyamakuru ba forbidden stories hari abandi basanzwe nyine twarabamenyereye amazina yabo turayazi basanzwe basebye u Rwanda ariko cya kinyamakuru ntagira uyu kuzajya global finance ntagira uyu itera amabuye hari aho yibasiriye urwo byose ahubwo bayishimire ibintu byose bivuzwe bitameze neza ngo umuntu ngo abaye ikigarasha ngo abaye ngo intera hamwe ngo abaye umuntu wanga u Rwanda ngo il faut que niba ushaka gutera imbere banza wemere ko there is a weakness ntabwo waba uri gutagira critics yes. Some critics even serve for a reason utavuze ibintu bitagenda bishobora kuba bihari ukeneye kubikosora atabizi yes utabivuze se nyine byazagenda bite nibyo byabuze muranga waheze tuvuge ko twese twabaye inkoba make muri abo ntimumbaremo ntibakubare mu nkoma mashya ibyiza nzabishima sinamashyi gusa
nzazana n'imidiho nambare n'induza hano kakabino kiwanyu ugakuruma makaganyo ibyo nzabikora ariko kubitagenda nabwo mumbare mubazaba bari imbere mvuga ni aha twakubita mwotsi erega ntakosa riri uko niko gukunda igihugu abantu muzanyumvisha yuko kutavuga ibigenda ngo ariko gukunda igihugu no ndi mumbare nakosa nari mwiri nakosa nari mwiri rimo kuvuga ibitagenda reka kubeshya gusa Abanyarwanda turakennye nikimenyimenyi ngewe nagiye I frequented some restaurants some chic restaurants where you need to provide some proof yuko ufite ubushobozi bwo kuba uri aho hantu utaragira ikintu konsoma uri umunyarwanda kubera iki naba owners barabizi ko aho hantu hagendwa n'abanyamahanga gusa umunyarwanda uri umunyakigali bakumva uravuga ikinyarwanda sans accent baravuga bati ntabwo tubyizeye kuri bwa fording biri aha banza utwereke yuko ubya ford ntabwo ishyura mbere ntabwo kigarari yacu urumva oya twebwe turacyahihambira kuko nishyura mbere nkavuga nti ngushyireho n'agatipu none wawe kugira ngo mwemeze urumva ukahica kigali ko se uzajya fodinga kangahe mu myaka itari myinshi kigali zabisigari y'abakerarugendo n'abapatron gusa yego babantu bakishaka abantu bafite n'ibikorwa barimo kuri abashefu n'abateka oya abashefu sha uzi sheferi ya Bumbogo ibaza basigiyemo abapatron gusa n'abakerarugendo abandi tuza twahigira ku manywa bwakira tukavana makacu karenge iyi topic zetu imaze ikiganiro cyose byari wowe It was worth it. Reka turebe duhitiremo ikindi kintu tutindaho gato.